nde oya na mudaimoni n'ubundi shitani yirirwa turwanya ariko twe tugomba kwihangana nk'abantu bari kwisi eh ariko gato ahaje harimo muzima ha na wamenye subwa mbere hahiye yahatahiye nuzagaza ziraturika zigatwika ibintu ndabari gisiga ari gusenga nta kindi twako n'amasengesho y'Imana ababonye inkonje bavuga ko yatangiye agana 2:50 bishira 3 za mu gitondo ngo bikaba byaturutse kuba bari barimo gusudira ibishashi bya sudire bikajya muri za matora intandaro y'umuriro igatangira bavuga ko kano gakinjiro gakomeje kwibasirwa n'inkongi bagasaba ko abakora ibikorwa byo gusudira bakagombye kuzajya bifashisha amazi imbere yo gusudira bakayamena mu ibarizo ndetse no kuma matera acuruzwa abandi basaba ko ibicuruzwa birimo matera ndetse n'imbo byakabaye bivangurwa n'ahasudirwa ngo kubera yuko kuba byose bivangwa ari byo bitera inkongi nk'iki nagahinda gasa ni utamenye uko bimeze n'ukuri kw'Imana inkongi tewe n'iki inkongi tubonye bishya rwose tubonye bishya n'ukuri kw'Imana ewan tewe n'inkongi abasuderi abasuderi ni bo bazari gusudira ari hasi ni ubiteye kabisa musuderi wasudira gari ya hasi bavire ziragenda zikubitara muri matera za ziri hariya hejuru nuko inkongi ayisizamuka rero hari harimo ama matera wundi umuriro wakomejwe nari ama matera barimo hari ni intebe amuzi murimo gusa nuko bihora hahorashya buri munsi buri mwaka ntabwo habura kudashya yaksida zihoramo zihora buri gihe jibura se mufite ubwishingizi bw'inkongi byibura ntabwo muri bwongere kurira mu myotsi ni kampani kabisa ibyo babibaza darwa uyu muriro nyine utewe ngira ngo ni imashini wena ziba zifite uburemere zikoresha umuriro mwinshi ariko bari barimo gusudira bari baba bakora ibikorwa bitandukanye bamwe baba bari gusa turi mbaho urabibona abandi baba bari kubaza baba bari gukora ibikorwa bitandukanye ari mu gakiriro ariko ntabwo turamenya igiteye inkongi y'umuriro biracyashakira hangira ikibingana iki angira ibyo bikorwa by'abantu byinshi cyane munyamakuru ntabwo twamenya arahejuru harimo nanuza n'amamatera byose ahajya harimo muzima ha na wamenya hano mu gaciro ugiye hose harashya si ubwa mbere hahiye yahatahiye nuzagaza ziraturika zigatwika ibintu n'abantu bagashya nuko bintu basengere se ndabona igisiga ari ugusenga nta kindi twako n'amasengesho y'Imana dufite ikibazo kizimyamwoto tugeze hano hashize iminota igera muri 30 hahiye kandi kizimyamwoto twumva ngo ibiparitse Kacyiru ari Kacyiru aho kugira ngo imare iminota ingana gutya kandi hakaza n'imodoka imwe nabyo ni ikibazo gikomeye cyane nikihagera hakiri kare byibura ibintu byabyangiritse ntabwo byakwiye kuba byakangirika gutya twagira wenda mutuvugire mutusari ubuvugizi bwose zibe zihagaze ziri standby amazi arimo byose niba habaye ikibazo nk'iki ngiki zize ku buryo bwihuse hangiritse ibintu byinshi cyane gusa iyi nkongi ikintu cyayiteye ntabwo twakimenya hari harimo abasuderi bari gusudira zaguye kuri matera zigahita zangiza urabona nk'ubu ngubu ibintu byangiritse abasuderi barimo barasudira kino gisenge cyari kikiri hafi cyari kitaruzura ubwo urumva rero ntabwo turamenya icyabiteye ubwo wenda araza kuba iperereza batumenye ikintu cyaba cyabiteye neza hano hakorerwaga ibikorwa by'ububaji ubona hano kino gisenge cyo cyari kitaruzura barimo baracyubaka hariya hari inyuma bari kubaza imashini ubona zangiritse inyuma hari hari n'amamatera sitoke y'amamatera ubwo ntabwo turamenya icyabiteye mu by'ukuri aha ntabwo aribwo bwa mbere hahiye byibura mwari mwarashatse ubwishingizi bw'inkongi ntabwo aribwo bwa mbere hahiye hano muri adarwa nibwo bwa mbere ndakeka hahiye ahubwo hantu hahiye muri aporoga mu isoko ry'indi ryiye hahiye ni hehe hahiye bahita muri adarwa hari hahiye mbere bahita muri aporoga nanjye aherutse gushya ni hariya muri duhahirane mu isoko ry'imyaka nibwo aherutse gushya inzu yakorerwagamo ubudozi niyo yari iherutse gusa muri aka gakinjiro ubona hakorwa iki kugira ngo aka gakinjiro katazongera kwibasirwa n'inkongi mu gusudira bwo n'ibyo bishashi bigenda nta buryo bundi bakora kugira ngo uyu muriro w'izina ikintu cyakorwa ni ukuvuga abasuderi nanjye ndi umusuderi pe ariko abasuderi ikintu twakora ni ugufata mbere yo gusudira muri iyi gasenyi twakwiye kubanza kumenamo amazi n'amamatera arimo akavamo niba umukire yiyongoje kuvuga ngo agiye gukora igikorwa cy'ubusuderi agakuramo ibintu byose birimo tugatangira gusudira nta kintu na kimwe kirimo byose byavuyemo yakozemo isuku ariko nk'ubu ngubu niba turimo turasudira hasi harimo barabaza hari kugwamo za bavire za sudire ibishashi hasi harimo gasenyi ntabwo hakoze isuku ubwo urumva
kuba haboneka inkongi byo ni ibintu byumvikana kandi nkanjye nk'umusuderi ntabwo umukiriya aza kuma kazi ngo mbure kugakora mubwire ngo nasore imyanda niba ari kuvuga ati wowe korora ukorana nabonye ntabwo nabura kugakora mba naje gushaka ibirayi by'abana ubwo urumva ari inama nabagira nuko yajya apanga gahunda yo gukoresha ibintu byose akabikuramo agakuramo amasuku tugatangira bushyashya nta kintu kimwe kirimo bamwe bagahangara abandi bagenda ndabona atari amasuku gusa ahubwo amasitoka arimo za matora n'ibindi bintu byo bidakwiriye ubundi nakwiye kuba imbazo gusa imbahu zo zirahagije ariko yahajemo ibintu bya matora n'amasitoka ya matora usanga atari ibintu bishoboka ntabwo byiza n'ibyo biteza impanuka na rugurira nicyo cyabiteje hano harimo ibintu bya musi igihe cyose n'ibyo usanga biteye ikibazo ibyiza nuko amasitoka ya matora yavamo cyangwa akagira ahandi hantu ajya uruhande rumwe ibindi bintu hagasigara imbaho zonyine nicyo mbona njye gikwiriye naho ubundi igihe cyose hariho ubu buryo bwo kuzamura hejuru kugira ngo inyubako yiyongere hakago none amasitoka akajya no hejuru urumva ko ari ikibazo kandi n'abasuderi bakora n'umuriro wose ushobora kwaka nicyo kibazo gihari nakibona ko ari ikibazo oya abari shitani abari ibintu bizaba ikizaba ntabwo wagitangira nta hantu wagitangirira cyangwa ugihahishire oya ibi ngibi byahozeho na kera nawe utabizi ibi biraza n'ibyiza bikaza ibi biba byaranditswe biba bizaba nta wabikuraho hari abavuze ngo ahangane ikibazo cy'umuzimu cy'umudayimoni ngo nukwasengera oya nta mudayimoni n'ubundi shitani yirirwa turwa anya ariko twe tugomba kwihangana nk'abantu bari kwisi ariko gatutse ngo mwabanje kwirwana biranga twirwana yo twatabaye ibintu byinshi cyane twanuye ibintu twanuye ibintu ariko matora ziradushyanye ibyuma birahiye ibintu byinshi twabatwa batumwe bihambaye cyane twavunitse cyane hano tukiremo nk'ibintu bifite agaciro k'amafaranga angana miliyari zitabarika cyane miliyari zitajya zibarika cyane cyane nyinshi cyane kuko nk'amatora ziye zonyine zifite nka miliyari zigeza muri eshanu ibyibiri zari zihari amamashini n'inzugi inzugi nazo zahiye ni muvura na ribuye na pinusi zari nyinshi cyane rwose yego nabwiye utunge kamera hariya urebe imashini zirimo hariya mbo ni ukuvuga ngo iyo inkongi iramutse ibaye iyo inkongije ikintu nkundira abavandimwe bari ahangaha bameze nk'abavandimwe baratabarana utitaye ngo ikintu ngo ni icya runaka noneho ikintu nk'uku nguku hano harimo abakurajeri ndeka mbyita abakurajeri ariko hakaba n'ikindi kintu turi buze kwisabira nk'ababosi mugenzi wanjye numva yagize kubivugaho iyo umuntu agiye gusudira ni njye ntabwo nsudira njye ndi umubaji mashiniste noneho ni kuriya kuntu babanza gusudira bakabanza bakamena amazi iyo bamennye amazi ziriya hari ukuntu basudira biriya bishashi bigataruka biriya bishashi iyo bitarutse bigakubita kuri ya mazi noneho barangiza gusudira bakongera bakamena ahandi mazi kumva yaba sekirite kuko ahangaha umuriro w'amashanyarazi umuriro uzamutse gutya bihita biba purasitike inkongi ntabwo ntabwo ari kuko izi ngizi zo ubwazo ziba ari imashini noneho imashini bivuga ngo urumuri si no kuvuga ngo imashini nayo ubwayo umuriro ushobora no kuza nabi imashini y'ubwayo ikaba yazana kurusiriko y'ubwayo ishobora kuzamura inkongi y'umuriro bya nyabyo abaturage bashimiye polisi by'umwihariko ngo yatabaye bwangu ikabasha guhosha iyi nkongi itari yoroshye ngo nubwo yatabaye nabo bari babanje kwirwanaho ariko bikanga bikaba iby'ubusa turashimira polisi yacu y'igihugu kuko itabariye igihe na hariya hose haba hahiye na hariya hose hagafatwa ariko turashimira urukundo n'umurava bagira kuba badutabariye igihe kuko hose hari gushya ariko bakaba badutariye igihe nanjye sariyuti rwose ntawasi rwose nanjye ibi bintu rwose kwa polisi bahaye hafi ikahagera turayishimira rwose turabashimira polisi idatabara rero hari kwangirika nk'ibinganiro byinshi cyane byinshi cyane byinshi cyane ubwo twakoraga iyi nkuru agaciro k'ibyatikiriye muri iyi nkongi kari kataramenyekana
kuko polisi yari igikomeje guca hirya no hino kugira ngo ibe yabasha guhosha iyi nkongi yangije ibitari bike birimo amatera imbaho ndetse n'amamashini yifashishwaga mu kubaza. BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.